Hello guys, this is Milanova Cooking Academy. Twagarutse mumeze mute, reka tusize abakunzi bacu mumeze mute. Reka nshimire abantu bose bakoze subscribe, bakandika comment, bakaduha message, ugakora share. Nawe nimba ukunze aka kavideo tugiye gukora, nimba turi guteka ikintu kigukunda, tugisangiza abandi bantu. Nituga ufata akalinki, uhe mugenzi wawe akoreshe. Uzabudutera inkunga, wandike comment, nimba ari icyifuzo wifuza. Turahari ku bwari n'umunsi noneho tujye kubatekera chicken nugget ndetse na chicken dramatic. Chief Hassan turi kumwe nk'ibisanzwe ni Milanova Cooking Academy. Noneho Chief Hassan agiye kubisobanura neza ubundi mu Kinyarwanda. Tugiye kubakorera inkoko. Inkoko bayiteka mu buryo butandukanye. Uno munsi tugiye kubereka uburyo wayiteka mu buryo bubiri, hanyuma ibisigaye ukaba wabitekamo n'ibindi. Chief Hassan turi kumwe nk'ibisanzwe, niwe ubatekera akabigisha guteka ibintu byose yabiswaga. Ariko reka mbibutse, uno mwaka mudukorere umuti, mukore subscribe, ukore share. Nimba udukunda n'ibintu dukora ubikunda, twereke urwo rukundo, si byo se? Yes. Nawe twereke akore subscribe, ahereze inshuti ye nawe ikore subscribe, atere comment, avuge ati ibintu uri gukora biriswaga, ugire igitekerezo utubwire ati harabura amaka akantu cyangwa se mutwereke naza kwigisha aka kantu. Urabizi ko mu bijyanye no kubirya cyangwa se guteka nta kintu tudashoboye. Yego, nibyo. Rero nk'ibisanzwe koko nk'ibisanzwe Abanyarwanda ubundi bagira urukundo. Rero niba hari ibintu dukorana buri munsi, umunsi ku wundi, tugakora ibintu byiza ukabikunda, tukakubwira uburyo ki ushobora kubaka umubiri, ibyo ushobora kuba strong, ibyo ukeneye, ibyo umuntu atarazi akabimenya, umusore urwo rukundo nk'uko Jojo bivuze koko. Twereka urukundo, bitwereka n'ikintu gukora, share, akora like, akora comment, akora subscribe. Hari abantu benshi cyane usanga akora ibintu akareba akabikunda akareba umwanya munini, ariko ugasanga nakoze subscribe rwose uwo muntu urumva ko nta musanzu waduhaye. Twafashe umwanya wacu tugawatereka abo bantu, rero tubaremere tubigishe ibintu byiza bizabubaka. N'iki ako hasa uretse n'ibyo ibintu tuba tubigisha biswaga, reba nka chicken nugget yo kubigisha mu Rwanda abantu babiteka bakeya rwose, ntibake cyane. Abantu bazi kuba bafata inkoko, ubundi bamenyereye gufata inkoko, ubundi twese niko twakoze tubizi. Ugafata inkoko ugakatagura, ugashyira mu mavuta inyanya, ugashyira n'umunyu, ugahita ushyira ku isahani n'isosi. Ariko noneho ubu ngubu tujye kubigisha chicken dramatic, uburyo amaguru kugira ngo chief yabe bisobanura neza uburyo wakaranga amaguru nyine ariyo yonyine, noneho ukaza gukora n'agatuza ukagateka mu bundi buryo, noneho za nyama zindi zasigaye ukazikaranga bimwe bisanzwe. Noneho ushoboye urumva uburyo ni uburyo bungahe, ni uburyo nka butatu butandukanye, uburyo bwinshi butandukanye. Ako kantu nk'ahandi wagasanga ni kuri Milanova Cooking Academy. Jojo na Chief Hassan turi ni ugutwika kuba kwemeza. Hanyuma Hassan agiye kubigira byose, ubu twageze mu gikoni, nta kindi gisigaye ni uguteka. Turi mu gikoni nk'ibisanzwe koko, kandi turimo turakora ibintu byiza. Rero abakunzi bacu, abafanizi bacu bajya badusaba kenshi ko twabereka uburyo bwinshi umuntu atekamo inkoko. Twari tubereka uburyo ushyira mu ifuru barabibonye, twari tubereka uburyo ki inkoko wayikoramo amastroganoff twabiberetse. Ubu noneho hagezeho kuvuga ngo ese ni gute ushobora kuba ufite inkoko ukayikoramo uburyo butandukanye. Hari uburyo bumenyerewe aha ngaha iwacu bwo guteka bya giturage, ariko turashaka kugira ngo tube abasirimuke. Umuntu nagira inkoko ye agira uburyo avuga ati niba ubushize natetse gutya ubutarekanye kore gutya. Niba ufite abantu abashyitsi bawe witegure mu buryo butandukanye, mu buryo butandukanye biratuma abantu bayikunda kandi bayirye neza. Rero turororoye, turazirorera, turazigura, tugomba kurya neza. Niba ufite amafaranga yawe firinge neza, urya neza, kandi kurya neza bwo kubaka umubiri. Rero tujye kubereka uburyo ki wakora chicken drumstick. Chicken drumstick ni ubundi buryo tugiye guhinduramo, ushobora gukoranya inkoko kandi ukayikaranga mu gihe gitoya atakaguru kose. Byaba twamenye ko ufata akaguru kose ukakarya gutya, no. Rero tujye kuyihindura. Twamenye gufata igituza cy'inkoko, tatuzi ko ugenda gufata igituza ukagifata gutya. Hari n'abantu bagira isoni zo gufata ikintu kinini, si byo se? Noneho rero tujye kubereka, hari ibyo bita vyandashe bisanzwe by'inyama, bakoramo mbaga, bakoramo iki, tujye uburyo ki ushobora kumarina inyama y'inkoko. Hano urahabona hari igituza cy'inkoko, inkoko nziza, ya nkoko nyine yakuze kabisa. Abantu mu Rwanda boreye inkoko nini nziza. Dore ngizi, noneho n'akarusho mirano ziyororera.
turazerera bona kuno inkufita gatuza kabisa tuza gafatika noneho dufite hano inyama zayo ziseye hano tukagira amaguru aha rero uko zayo maze kuzibaga ukazironga neza cyo dufata niki turafata ya maguru inkoko tiyakatemo urye inkoko igira igira ingingo ingingo igira mu ngingo zayo kuramo udupara tubiri fata kandi kaguru none ugakora kwa kundi ku buryo umuntu avuga ati inkoko yange koko ntayishwanyaguje ubu aya namaguru none twafashe inkoko nkingi n'urugero tuguhaye twese kitso cy'inkoko twese ibi bituza byombi twabifashe tubisikyamo izindi nyama izindi zanya batwakuyeho turazisya dukora nka viandashi aha rero tukwere ku buryo bubiri tukwere ku buryo ukora bamwe bituza ariyo bijya kuvamo iyo bita chicken nugget tukwereka n'uburyo uzafata amaguru yasigaye kuko hari umuntu uvuga ati kirimo cyo kimwe ku kinyana kinini hari gifata mu karo cyase gifata mu ntoki gutye bona iyo kintu kibangamye rero se ni gute nafata ta gituza kubikora mu bundi buryo nk'abantu bagikunda kujya muri mu makafe makafe resto bakunda kujya mu fast food bajya nabibona uburyo ushobora gutegura uburyo ibyo biteguye neza kandi biteguranye ubuhanga ukaburyo ufite apeti niyo mpamvu abantu bakunda amaresitora kuko babategurira icyo bita gutegura umuteguro rero wateguye neza unarya neza tujye kubikwereka rero uburyo tuzi tubikore hano ushyireho amaso ukurikire ntukore download ahubwo ukurikirane agafilimu ko katangiye okay tujye rero kureba ukuntu tujye kumarina zacu tujye kuri chicken dramatic turafata akamagi ntabwo ntagira amagi magi ni zisanzwe abantu benshi bakoresha amagi urabona ko ari n'ibintu biri simple dukoresha bisanzwe afite tundi magi bayita ngo ni ngo ni secret de la cuisine tangiza afata indimu shyemo indimu nkeya fata ga soya sauce akiki cyane iza ko namushaka kurya inkoko utabasha kubona ka soya sauce fate hano mfite utungurusumu natireri mose nago tukikaranga ntabwo twigora ntabwo bisaba tungurusumu nyinshi cyane oya kigadere wiri mvange ndangiza kwa chicken yange dramatic ikata kugira ngo ajyamo ikirungo ubundi iyo bavuze dramatic utu tuguru utundi two dramatic two hasi noneho akaza udutako twayo n'utungutu uko urumva inkoko igira akaguru kamwe kaba gafite itako nagaguru ko hasi ngo twakitanga no nk'impfundiko cyangwa se ku nka bagita nk'ikirono simbizi ni gutyo rero ahanga ku gukora no kubimeze rero aho kujya gufata igikoko cyose nk'ukaguru tuvuge nk'akaguru kuntu kangana akaguru ni kanini ufata ibintu kujya kugifata cyose ugashyira mu kanwa aho gufasha akanwa kamwe ubona ari ibintu bya gisirimu ibintu bisirimutse aho dushobora kujya ngo rero abafana bacu ufata ibintu byo wasamye ni ukurya gisirimu ukarya neza niturangiza tugende tuzijyane bishyire ku ipanu ushaka ufite ipanu cyangwa se isafuriya kimwe muri ibyo ngibyo icyo watekaho cyose byakunda hanyuma ibyo kujya gufungaho kugira ngo ushye neza tugiye gukora chicken dramatic turazirangije ubu tugiye noneho gufata ingredients turi gushyira muri ya chicken
Yego. Tamo du seleri. Biranga abantu bamaze igihe badukurikira bamenye uburyo bakata seleri neza nk'uko ngo. Cyane rwose barabizi. Baragufata waba utadukurikira ni ukujya kwimira no kuko kinga kademo kadukurikira kwiga no guhozaho kare no gufata icyuma ubundi ikiza cyacu nuko tukwigisha ubireba uko ukora pratique niba turi kubikora fata icyuma nawe ujye mu gikoni hanyuma urebere niba ari igitunguru ko ari turi kubikora cyangwa sana bikora nawe ufata icyuma ukore ni ibintu byose cyane rwose nta bintu bigoyemo uko ari kubigira nawe ubigerageze ushobora kubikora ubwa mbere bikanga ubwa kabiri ariko ntabwo wagira inshuro zingahe eshatu utarabikora ngo ubigire ibintu byose ni akamenyero yego ibintu byose ni akamenyero Uche kimeje, na jiza fate tungurusumu zanje. Lengo tu ano tubona, ina dhuonda. Shata wazisikia, etuwele kudia mbose. Kia wata agasokuru. Ndangiza ndazana ya sosos. Shiremo gake n'ubundi. Udanestri amagi, udanestri amagi ni ukoresha n'umunyu nta kibazo, ariko biba byiza ukoresha amagi, amagi gira teste, gira teste gira kirukuno. Mashamu tu moja tuwe kwa rako, yari utuzo yuri yuko kwa. Kundani za nzane, agashapirire, kama agafu, kime gati gache ya, chile mo gache, kumsa. Chile mo utufuta duche ya, ndangiza mvange tsako ibintu kugira ngo twereka teke neza kibanza z'isuku ugomba kuba wakarabye intoki zawe neza of course kugira ngo ibyo ukora ushobora kuba ubikora neza ariko nta suku ufite ntibigira akamaro nta kamaro byagera rwose kihutirwa Jamu jikoni, kukaraba, wabara kupanga bimwe, kujenga kukaraba none, kujenga kukaraba, kujenga kuli bini fiti suku. Utrafa, ngamba vanga nyama, ngazani nyama zushe tuka kuzi, zabaga. Kura ya chukua na yeti, tuta amata, macha dushema, kwa njia tuzane, agafarini, kuvute amaji. Yibuze abiri meza y'amanyarwanda utuvange iba yita pate afrire
ndazana kunyo gake cyane shiremo cyita a pensa de ser kunyo gakeya Ya bihagije Ndagira ndahota gafarini Fate kuri ya nkoko Ina za forme Yanageti urumva shaka ufite wena nk'umwana utabasha kurya inyama nkiriya gituza cy'inkoko votoke utabasha kurya inyama ariko avuga kuti nimuseriye yayirya gutya cyangwa se umuntu mukuru hari abantu wenda bakuze batabashije badafite amenyo yo kuba baguguna inyama cyangwa se baguguna iranya muri kwibufuka cyangwa se iyo nkoko akavuga toke reka mukorere iseye cyangwa se umurwayi ako se cyangwa na ubwaho giti cyawe ushaka kuyirya ubugutireka sinshaka kuriya magufwa cyangwa sinshaka guhindura byo njyaga nteka ukora mu cyane nagati abantu bajya muri KFC kenshi bagenda bazisangayo cyane handa rwaje yatandukanye cyangwa uje muri mirano uvuka ukayisaba atari gukorera Tabataza nugget sauce to shake a fire in his wayibonye hano fite ibintu chaperi wayibona cyangwa se bread crumbs cyitwa cyo bari dufate ya nagati aziko apane nikoze mu hano yende ko dubasha chaperi yange musa twakoze mbere birimo ifarini birimo amagi birimo amata ibyo byita pâte à frire son zacuka nugget sacu rero zitatsisha amavuta ahiye ako adahiye cyane uburyo iza ubona ko
iri dry kazi hindura rwose bise mavuta ye cyane zashira birumvikana cyakuzo zahindura kureza zabo mukara aho gushyaza meze neza urochka nagatsa zacu zahiye abona ko zahiye zimeze neza tuzishira hano no zumuka sima kumuka ushaka gutuzisavinga aho tukakore ku buryo urushaka kuzirisha sasa Mu buyo buryo akuryoshye cyane. Drumsticks. Drumsticks. Akwica. Kosoro. Ibyoshye bya tatari. Meze neza ni na nini? Kabisa. Bamwe bazisize ibiki se ko mbona. Ubundi nkuko iryoha iri dry. Itarimo ibisosi. Uteka ariko ibisosi ntabwo biryoha. Ntagaragara nabi. Ariko iri dry gutya kisha mayonnaise ketchup mugo bona ko nko kuryoshye eh ariko abantu benshi basanga bayifashe yabishya mu sosi nta sosi sama sosi yayishe dore yangije nko kwesha ga chips nko ngo kukumutse oh sasa trebo ariko nyine hano ndi kubona ubwoko navuga kandi nka bubiri ariko wansobanurira ubuntu zitandukanye yego abona izingizi abona for example mwe iri kurya iyi nebita chicken drumsticks iba drumsticks irya cyaje afashe nkaguru inkoko ukora impande ibiri ukazimarina makuze bayinuka zifryinga makuze fryinga zikazi azi dry zimarinate zihumura ziryoshye none rero nuggets noneho iyo ni byawe tuzo by'inkoko ufata za nyama zabyo ukabisya bitere kwigufuka amara kubisya ukabishyiramo les ingredients cyangwa se spice ibirungo ukazimarina neza makuzimarina ukaza inoforme nazo ukazishyira muri pâte à frire ugashyiraho chapelure ukubita amavuta cyangwa se ugafrayinga nazo zikazi dry n'ibindi basirimo nawe urabibona ibindi ahite ajya kuri channel yacu arebe ko twabitetse twabyerekanye uko bimeze byose nimiranova cooking academy nibyo byo dukora wabishimye kora subscribe usangize inshuti zawe ukoreshe ya wandike comment hanyuma ukandike ukazogera kuri notification kugira ngo video tuzadushyiraho yose zajye uhita uyibona nimba hari icyifuzo ufite andika muri comment hariho na nimero hamagara ukahita uvugana na chief Hassan nimba hari ikibazo ushaka kumubaza ukamubaza akagusobanura rwose chief Hassan siwakira neza cyane murabizi nabizi twacira ibintu abakiriya bacu abatugisha inama ko babyenza twabasobanurira utayibonye neza ikintu cya kabiri abantu bafata woda bafata amakomande turane imiro ni vuba cyangwa ni biryoshye ibiro ni bum bum ikintu tubafitiye noneho abakunzi bacu umuntu uzajya dukurikirana cyane tuzajya tumutumira azajye ku buryo twatetseho kuko ariko adukurikira akora comment akora share iki uwo muntu nitubona ari we wakoze cyane ni iki tuzatumutumira aze dusangire kuri ibi biryo yumva ibiryo tuba twatetse kugira ngo azabibwire n'izindi nshuti zindi zitandukanye tubibutsa ko ntabwo twigisha guteka nizere aha ngaha ibiciro nabyo biri hasi ku buryo abantu bose bisanga yego bakabasha kugira icyo batwara miranova ufite famu y'inkoko ufite famu y'imbuto ufite famu y'imboga te whatever miranova rero ko ibintu byinshi ufite cyo kunywa ushaka cyo kunywa ari aka juice ushaka coffee ushaka whatever turi tayari turanga kubera mwebwe kandi twize yuko serivisi zacu zibanogera nakoze cyane ni miranova kuko academy tuzasubira gutanga tubagezaho indi video nimba hari icyo wifuza ko tukwishe guteka andika muri comment tuzahita tubiba muri video y'ubutaha See you, turabakunda cyane, kora share, ukore na subscribe please, niyo nkunga yawe.